mbona utameze neza byagenze nta kibazo meze neza kandi ndi kubibona ntabwo umeze neza mbwiza ukuri ndi nyoko narakubyaye ntukajya impisha mbwiza ukuri menye uko biri gupfira ese ushaka ngo usubize gute njye meze neza nta kibazo Jessica mwana wanjye wajya unyuba wajya unyumvira ibyo nkubwira ko ndi nyoko uyu muhungu se mbona n'uwaye umuhungu ni inshuti yanjye niki inshuti yanjye nawe uri kubyumva ibaze iyo uri kwifata ukavuga ati umuhungu ni inshuti yanjye ni inshuti yawe se mubwira ute n'umukobwa ese nta nshuti y'umuhungu ibaho nimba usika ndi mama wawe mbabarira unyumvire inama mubwira umuhungu nta cyiza agira kandi ndakwinginze nyumvira pe ntabwo ngera umuhungu umushaka ntabwo nshaka kukubona niyo foto ye nta nubwo nyishaka ni ukuri pe ntabwo umushaka ngera umuhungu ntabwo umushaka habe na gato ntabwo umushaka n'amafoto yanyu ntinyakeneye sinyakeneye no kuvugana kuri telefone wari kuvugana nawe murarana ujya nkabirwa impamvu utarya ariyo mpamvu ntabwo mbishaka rero pe ese mama wowe nta nshuti wigeze ugira wowe ntabwo wigeze ugira inshuti y'umuhungu ukiga primaire cyangwa segondere twagira ngo nkunciye nk'amabere mwana wanjye wivuga utyo kuko ukundana n'abahungu nta byiza bibamo uracyari muto cyane tegereza rero uza gukundana uracyari muto pe kandi niba udakeneye kunyumva buriya ufite icyo ukeneye mbabarira rero byumve ntabwo mushaka kandi ikirenze icyo ndi nyoko ntabwo urenga ku mategeko naguhaye ese mama ushatse kumbuza umuntu nkunda njye ndamukunda rero sinzi ukuntu wambwira ngo nifate mwangi ndamukunda byanyabye kandi nawe ndabizi ko ankunda ntabwo bikunda kuba namureka gutyo ngo ugize ute ngo uramukunda kumana kuko ndumye ngo uramungu uramukunda kandi naragukunda nusi ugamije iki pe ugamije iki ese njyabigeze aha rero ndagiye noneho uramungu nimukunda nimba uramukunda nimba urankunda ntabwo mbizi ndutisha nyine ubwo buhungu Ana meze bite utari kuvuga twagira ngo hari cyabaye wiriwe se gute ubundi baragukumbuye hagati aho ngaho nyine nshaka ko duhura nta ntukambaze byinshi nshaka ko duhura ahandi nyine mperutse kugusanga ndabikubwira uhageze nta kibazo wenda gushaka cyane byihutirwa
narebe Azina kuva mu rugo si ntuza ntabwo bishaka ariko nsumba sibyo byiza yasha ntabwo ndashaka byari byo byiza ishyari ishyari ni ngombwa kugerageza kugira nsumbe none se ko wampamagaye ushaka ko duhura nakumbuye agataha urankunda ariko ntabwo byava mu gucara ntukaze cyane urakunda sinzi impamvu wakunda agatanga si wombwiye ngo tuhahurire ni ubwa mbere ntabwo ari bwo bwa mbere ariko icyo wanze cyo hasi aba barushye cyane nka nawe ukumbuye numva nyine nabi sure nyine nawe ukumbuye mpita numva narira wumvise indirimbo ntabwo wahamagaye ngo tuganire none ngo nyumvishe indirimbo nawe ujya unyita bebe nkaho ndoro ihinja kandi urirwa ubundi se turetse ibyo ndakuruta se njye mugore ntabwo ujya ubona ubwanwa ubwanwa se bwo buhagaze ubukuru none oya reka ndaba ufite icyo cyubahiro cy'umugabo icyo mpagaze nanjye mfite umwana ntunyitenge ni wowe wari uzi umwana mfite umwana ndi umugabo wawe umukecuru wanjye ntabwo ari umugabo wanjye jessica ndakubabaje ngewe kandi oya jessica nambwira mfite ikibazo ariko nta gisubizo ngifitiye ariyo mpamvu naguhamagaye gusa nyine mere yabigize insazi noneho ibaze yuko adashaka kugira kukubona ntashaka kongera kukubona mu maso yiwe mbese nta n'umwe ntabwo ashaka kubona ifoto byonyine mbese ni kubera iki se atabishaka nanjye ntabwo mbizi ubwo wakabije mba nakabije ute akabya nyine ukanyirirwaho se kambizi ukomeze nikomeze sibyo iyo mfashe fone ni ifoto yawe nyine wabaye igihe cyanjye sinzi niba uri kubyumva kuba ngukunda ibyo byaba birumvikana sibyo ntukubizi ko nanjye ngukunda sibyo sinzi ngo urabigenza gute noneho ngo wumvishe mere ko uzongera kumvugisha cyangwa se uzongera no kumbona ndagukunda sibyo kandi urabizi nawe ndabizi ari mpamvu nta wundi nahamagaye sinahamagaye ngo aze duhurire hano cyangwa yacu cyanjye yindi mama wanjye sinzi ikibazo ufitanye nawe ikibazo oya uzwi mama wanjye wagira ngo hari ahantu mwahuriye basura namukubita nyine sinzi ntabwo abashaka kumva mu matwi mbese yakubwiye ko atanshaka yambwiye ati Jessica ifoto ye iri muri fone yawe nimero ze ziri muri fone yawe zisibe icyo ari cyo cyose cyaguhuza nawe gisibe
cyangwa se niba byanze fone yawe nyikwake no kuyimena yayimena ngo tujye kumureba. Reka tujye kumureba nyine bimwumvishe. Ibaza no kuva mu rugo ko mbajije ugiye ubwo uramubeshya. Nawe umubwiza ukonje kureba wowe. Nakubujije. Nyine nakubujije kubeshya mere. Ariko nyine ndahari. Ndahari ku bwawe. I love you. noneho uracyarakaye. Kandi Jessica ndi kubibona. Ishaka ko nishima basi njya ngenda mu nzira ndi guseka. Rega ndi mama wawe ntabwo nabegwa aho biri gupfira. Ujye umbwiza ukuri kandi kari agahungu kwambwiye ngo murakundana. Nakubwiye ko ntagashaka. Kari gutuma hangayika unanuka. Jessica ntabwo nshaka. Mama niba utamushaka njye ndamushaka. Kandi wibuke ko na papa mwakundanye. Ko papa wawe twarakundanye se nawe ushaka gukundana n'uriya. Ntacyo yakugezaho. Ntacyo yabe na gito. Kandi mama wanyumvira. Hanyuma utabishaka njye nakubwiye yuko uri witema. Mama ibyo mbuza birumvikana. Sinzi ukuntu wambuza Edmu kandi njye mukunda nawe wakundanye na papa reka. Sinzi ukuntu wambuza umuntu nta kiba umunziho. Nta kintu akoze. Sundi umumbuza yagukoreye iki? Wagira ngo we nawe hari icyo mwapfuye. Byanze kuri mama. Ahubwo nyine ndagiye kandi ntabwo nzi umwanzuro w'ufata. Nduko manga. Njira arafunguye. Jessica bite? Neza. Umva. Mfite uzanaje kubwira muke. Ngiye kugutumira mu kirori. Ndori. Kaemba. Subizi? Uraza? Hakujya wambara neza. Ibicuci ngo bawambaye. Bijya wambara utuntu nyine ubona ko ari twiza. Nizo gomba ufite ibibazo. Mbazo ufite shiri. Uhura n'ibirori. Ufite abashuti shiri. Ufite abashuti. Nyine mbwira. Ufite ikibazo ko mbona nyine utishimye tu. Ndabona utameze neza. Shabize neza rero. Sukubona tsaneza kubesha ubikesha. Nyine mva kurya ugeze naho mbeshya ndi kubyirebera. Shari mfite ikibazo noneho cyo sinzi ngo arambiye. Sine nabivuze. None se ni iki kibazo nyine cyagwangayikishije kubyo mbona umeze ucyo. Yose kandi kubona mu ndarikonje. Bira stress azonye. Mbwira ikibazo ufite.
noneho mama wanjye we yabigize insazi Edmar kumumagara kandi ntazi ko mama yabigize insazi mama we yagize insazi biki mbese ntabwo ndi kubyumva ndi kumva ngo Edimo mama biri kuva bite Iranyana niki tinzi ko namfashe mama wanjye wifashe akambwira ati nimero ye uyisibe ifoto uyisibe mugazo yuvugana nawe ifoto muri phone yanjye ngo nyisibe nta mushaka ntago ashaka kwifuza ko nongera no kumuvugisha mbese nashaka ko namubwiye ngo azaza hano yarankuyemo umwuka mama wawe yanze Edimo ntabwo ashaka ko ongera kuvugana na Edimo apo ibyo byabaye ibibazo aho gutemere wawe akugira agupanika mama kuri kumva iryo zina menya ko amaze kumukecera ariko erega yarashatse umva ukuntu bigiye kugenda ahubwo yakubwira inama nyashuti yanjye ntabwo natumubura shiro wawe uriya muhungu ni mwiza sibyo ni mbogare nyine pe arakunzwe subizi rero uratusha gato umurekure bareta bamutwara gake nta n'umunsi washira uzi ikintu ugiye gukora fata utwawe uzinge gutya usange Edimo kuki noneho kugira bamutware aho kugira bamutware niki ngiye Jessica fata imyenda nzinge nsange Edmo wabo ariko ugiye ko abi wabo bana n'ababyeyi be ngehe uburyo angana ntabwo yabura amafaranga yo gukodesha inzu ngo mubanemo erega aragukunda amari ntukuri kandi bigira ukuntu sinenda ukomanga ntabwo mbese injira yafunguye Kugira kumanga iwabo injira yarafunguye ambaye ngiye gusa ibyo mubwiye byitwa sibyo nkungu umwana uzahora muhanganye umwazi ndagenda hasi bajya mukizwa bwa rimwe Asu Jessica ko n'indi inshuti yawe kutari umwana wazagize amahitamo ugahitamo hagati yanjye na Niki urabizi ndagukunda uri inshuti yanjye kandi cyane na Niki inshuti yanjye nubwo atari inshuti yanjye cyane ariko ni inshuti yanjye urabizi ni ex-classmate ariko nyine urabizi ko twaniganye none nzamubwira ngo mfira mu buzima ubundi namubwira nzamubwire amvire mu buzima ese Niki ubaye utanywa itabi bakaguha itabi waryemera utabeshe se ntibamwita ko atari nk'akaryemera ukuze utakwemera itabi ni nako utagomba kujya amabyiya rero niba ari ikinyarwanda cyinshi kikurimo sinzi nyine imigani yawe ry'abakecuru ushaka ngo njye ngeraje igihe bavuga ati ngo b'abakobwa b'inshuti kuko iyo ukubonye arambona iyo abana ugenda n'uriya muntu biba byandeze uriya mukobwa urabizi ni umwana mubi pe ku rwego ruhagije yakuyemo inda yarabyaye afite abana bose yabyariye iwabo nyina yaramwanze aba muri geto abana n'ingegera zose ushaka ko nkora iki se basi bwari mwebwira bishimye
ese ubundi kakubaza ibintu ari kubwira n'uwo mwana niba atari ibanga byagenze bite hagati aho rero inama nabimugishije kuko ntabwo wamugaye mbona utinze kuza inama namugishije nyine mama wanjye yanze wa muhungu turi gukundana yambwiye ati uretse no kumwumva muri kuvugana sihene n'ifoto muri fone yawe mugishije inama ati rero fata ibikapu ugende umusange kuko munya uzore mwanduka urara negereje nawe uzi mugisha inama umva inama yanyaye basimurikiza hanyuma se niki yaguhaye inama yampaye niyo ngiye kumbwira ngo mfate ibikapu ngende nzinge mfate ibikapu ngende ya ku bitekerezo bye ku mwanzuro we yafata ku cyo yumva yakora biramutse bimubaye kuba yarana n'abagabo mu nzu yiwe ntacyo byamutwara kuba yagenda akagenda akababaza umubyeyi nta kintu byamutwara ya niyo nama yaguha kuri inshuti yiwe kandi inshuti ye igomba gukora ibyo yakoze birambabaje sinkubabaza ko nawe ntacyo ndakora nategereje inama yawe basi umbwire inama yindi numva ikintu nakora kuko tumaramo kane cyane Jessica tumaze imyaka myinshi tuziranye ndakuzi bihagije gusa sinumva impamvu umubyeyi wawe akuza Eda niyo mpamvu umubyeyi wawe yumva adashaka Edmo bigatuma wumva wafata umwanzuro wo kugenda ndagerageza kwimubaza ntiyansubiza yanze kumbwira ngerageza buryo ki namubaza ageraho turarakaye nkagera mu cyuri bya papa yanze kumbwira biroroshye kubona igisubizo ni ibintu cyane byoroshye cyane pe ni ibintu biri izi kuko nta kintu ntekereza ugereranya n'umubyeyi wawe cyatuma utegereza amahitamo hagati y'umubyeyi wawe n'undi muntu ni ikihe kintu Jessica biba bindenze mba numva uri kuba umwana cyane Jessica hagati ya Edmo na Mere uraza guhitamo niyo mpamvu nabahamagaye ngo mbabaze inshuti zanjye mungire inama wa mbere namwumvishe ariko nankeneye inama yawe sinzi ko uri buze kunyumva cyangwa se wenda uri buze kumva inshuti yawe yakubwiye gusa njye nk'inshuti yawe biramutse bimbayeho ngenda kugira inama nk'umwa nishyure mu mwanya wawe mfite umuntu nkunda mfite abantu babiri nkunda nkunda mama wanjye nkunda n'umuntu dukundana biri aho gusa uriya muhungu umumenye ukuze uriya muhungu umumenye ukuze umumenye ejo bundi nta myaka ibiri irimo sibyo rero sinumva impamvu mama wawe umugereranya n'umuntu uri aho buriya mba mbese mufata nk'inzererezi ni nkaho namubwiye gutya yego sinatuka umuntu ukunda sinanamutuka pe urabizi ndanabashyigikira abonedi gusa igihe umubyeyi wawe atabishaka umwanzuro ni ukuri kumwe kuko ndatekereza pe ukunda umubyeyi wawe cyane Jessica umubyeyi wawe yararwanye yakureze wenyine yakureze kwawe yaramutaye akurera kwawe nawe batumvikana yakureze mu buryo bugoranye akubwira inkumi ubona ikintu cyose ushaka imyenda yose wambara akagenda agakora kabiri kiragaza amafaranga aguhereza akajya mu isoko kugura imyenda Jessica umubyeyi wawe yararwanye bimubabaza Jessica njye nk'inshuti yawe bakubwira inama yo kuzinga imyenda ukagenda gusa inama ngewe naguha inshuti yawe kandi igukunda kandi izakuba hafi mu kibazo cyose uzagira ese Jessica uragenda kureba uriya muhungu uriya muhungu agira iki ujya kubamo
ko ari kujya kuba mu ishamba atagira na tuwarete yo kwitumamo akaba atagira nta kintu na kimwe agira cyatuma ujya kubana n'uriya muhungu Jessica umbabaje none shitengiriye nama Jessica izi nama yanjye ni inama iri mu ijambo rimwe gusa igira iti zenya imyenda ukuye mu rugo iwanyu umuhungu niba ari uhinduka azahinduka umubyeyi wawe mukunde kandi niba bitanakunda agenda uzabona ntabwo umuhungu yatuma ureka famiye ni ikintu kinini ugomba guhagarara Jessica nzakubera inshuti Jessica hanze hari abahungu benshi uri umukobwa mwiza ku rugero ruhagije ku buryo utazigera ubura umuhungu ugukunda ku buryo ushobora guhora umuryango kubera umuhungu iyo yari inama yanjye ndabikubwiye shana kuri pro nambabaje gusa nyine uze kubitekerezaho uze gufata inama yanjye niyandiki uraza guhitamo ngendagiye nyine wowe usigare ni wowe bwifatira umwanzuro ufite ibintu bibiri urahitamo icyo ushaka nawe ntabwo uri umwana uzi ukuri n'ikinyoma